Parole de la vie éternelle. Le Seigneur me l'adresse. Parole de paix et de reconfortement qui apporte au cœur le repos. Seigneur, Seigneur, tu as des paroles de joie, de rafraîchissement éternel, pleine de gloire. La parole de la pleine rédemption pour les pays et les mers. Parole du plein salut. Fatigué, chargé, venez. Tu as les paroles de la vie. Tu as les paroles de joie. Parole du rafraîchissement éternel. Parole pleine de gloire. La parole du roi puissant fortifie la foi pendant la marche. Parole de la demeure éternelle qui relève le pèlerin. Seigneur, soutiens le pèlerin. Tu as les paroles de la vie, parole de la joie, parole parole pleine de trésors et de parole des couronnes, des vêtements éclatants plus de l'agneau vainqueur, rizatwambika ikamba ubwiza. Ni ijambo ry'ubuzima, ni ijambo rizana guhemburwa guhoraho, ni ijambo ryuzuye ubwiza. Parole de l'époux resplendissant, ijambo ry'umukwe, la parole qui appelle l'épouse, ni ijambo ry'umukwe rihamagara umugeni. Nibyo kandi umugeni akavuga ngo yego ngwino mwami Yesu, allant à sa rencontre avec cri de joie. Kandi iryo jambo niryo rituma habaho amajwi y'umunezero. Ufite ijambo ry'ubugingo, ufite ijambo ry'ibyishimo, ufite ijambo ryo guhembura ku iteka ryose, kandi ni ijambo ry'ubwiza. Seigneur, Nami, tu as les paroles de la vie. Ufite amagambo y'ubugingo. Seigneur, Nami, tu as les paroles de joie. Ufite amagambo y'umunezero, Les paroles du rafraîchissement éternel. amagambo yo guhemburwa ku iteka ryose. Parole. Amagambo yuzuye ubwiza. Seigneur, Nami, tu as les paroles de la vie. ufite amagambo y'ubugingo. Nami, Tu as les paroles de joie. amagambo y'umunezero. Parole Nami, du rafraîchissement ufite amagambo yo guhemburwa ku iteka ryose. pleine de gloire. Ni amagambo yuzuye ubwiza.
Qu'est-ce qui peut exister de mieux? ese ni iki cyiza gishobora kubaho Et qu'est-ce qui peut être plus beau? kandi ni iki gishobora kuba byiza biherubuje kurusha kwiyegurira umwami byuzuye J'aime ni umwami wo kwizerwa ndamukunda mon sauveur, nkunda umukiza wanjye mon sauveur, nkunda umukiza wanjye mon sauveur. nkunda umukiza wanjye umukiza wanjye Son nom izina rye est si doux, izina rye riratuje est si doux pour moi. kandi izina rye rwose ni iry'umutuzo kuri njye Même si les lèvres restent fermées, le cœur prie. Et les pensées montent. kandi nubwo ibitekerezo byazamuka bigakomeza bikagera mu ijuru nubwo abandwanya banamagurukira njye nkunda umucunguzi wanjye nkunda umucunguzi wanjye nkunda Mon sauveur, umucunguzi wanjye son nom izina rye est si doux pour izina rye moi. rwose ni iry'umutuzo kuri njye izina rye ni iry'umutuzo kuri njye izina rye Est si doux pour moi. izina rye rizana umutuzo kuri njye Ce qui va arriver, byaza byose je ne peux pas l'imaginer maintenant. ibyangeraho sinshobora kubyitekerereza aka kanya Cela dépassera toutes nos attentes. ibyo ngibyo bizarenga ibyo twibwira dutegereje byose Mon, nkunda umucunguzi wanjye j'aime nkunda sauveur. umucunguzi wanjye Son nom izina rye est si doux izina pour moi. rye ni iry'umutuzo kuri njye Est izina rye pour moi. rizana umutuzo kuri njye Est si doux izina pour rye moi. rizana umutuzo kuri njye J'aime nkunda mon sauveur. nkunda umucunguzi wanjye Mon sauveur. J'aime mon sauveur. nkunda umucunguzi wanjye J'aime mon sauveur. nkunda umucunguzi wanjye Son nom izina rye est si doux. izina rye ni iry'umutuzo kuri njye Est izina rye ni iry'umutuzo kuri njye est si izina rye ni iry'umutuzo kuri njye Zu dieser Sendung Nous souhaitons la bienvenue twifurije ikaze bene data na bashiki bacu bose bo mu isi pour yose cette émission ku bw'aya materaniro biblique ku bw'aya materaniro sur ya la bibiliya parole avec Frère Franck. abwizwa n'ijambo rya mwendata frank À Dieu pour le privilège turashimira imana ku d'entendre la bw'ubuntu parole révélée ubuntu de yatugiriye Dieu bwo en ce kumva temps ijambo ryahishuwe ry'imana muri iki gihe vivons. muri iki gihe turi kubamo Que le Seigneur umwami nous donne ce matin la grâce mwami muri iki gitondo atugirire ubuntu pour parler, atugirire ubuntu la grâce de parler et kugira d'écouter. ngo tuvuge kandi twumve Avant que Frère Franck mbere y'uko nous adresse à mwendata nous, frank aza kugira ngo je vais lire atubwire une parole d'introduction ndasoma ijambo ryo gutangira aus den Römern tirée de l'épître aux Romains, riri mu rwandiko rwandikiwe abaroma igice cya mbere 1 du verset 1, igice donc du cya verset 1 mbere au verset 2. umurongo wa mbere n'uwa kabiri aus Et la première phrase, Vers 3. kandi Du verset 3. n'interuro ya mbere y'umurongo wa gatatu Paulus, moi Paul, donc Romains chapitre 1 verset 1. pawulo abaroma igice cya mbere umurongo wa mbere pawulo imbata ya yesu kirisito Par un appel wahamagariwe kuba intumwa pour annoncer le message kandi du salut watoranirijwe ubutumwa Dieu. bwiza bw'imana er durch seine Propheten qui avait été promis auparavant ubwo yasezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo Écritures, mu byanditswe byera à savoir die buvuga le message du salut ubutumwa concernant son Fils. buvuga iby'umwana wayo wavutse Jusqu'ici, iby'umwana wayo de Dieu. kugeza hano iri ni ijambo Le ry'imana frère Franck. noneho mwendata frank Brüder und Schwestern, Frères et sœurs bien-aimés, bene data bashiki banjye bakundwa mu mwami auch ich
Je vous salue moi aussi au nom nanjye précieux et ndabasuhuje mu izina ry'igiciro ryera ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nous avons entendu la parole Twumvise ijambo d'introduction, twumvise ijambo le ryasomwe message du dutangira salut, ubutumwa ijambo qu'il a ry'ubutumwa été ijambo ry'ubutumwa bwiza annoncé à l'avance nk'uko ryari ryaravuzwe kera kose prophètes. binyuye mu kanwa Et k'abahanuzi cela, on bayo. peut, kandi ibyo ngibyo pour ne pas dire qu'on doit dushobora le souligner à nouveau à ahangaha chaque rwose dushobora kongera prédication, gutsindagira kuri buri kibwirizwa cyose que Dieu fait yuko fondamentalement Imana rwose conformément à sa parole. ikora byose bijyanye ku rufatiro bijyanye n'ijambo ryayo, Ont été kandi annoncés hano amateka yari yaravuzwe l'avance. yari yaravuzwe kera kose, C'est ainsi que kandi tout se déroule uko et niko se produit. byose bigenda kandi Je tiens bigasohora. tout particulièrement à kandi dire by'umwihariko ndahagaze kugira ngo mvuge ibi et mettre l'importance kugira ngo kandi ngaragaze là-dessus hano nshyireho umumaro w'ibi ngibi, a commencé avec la yuko isezerano promesse rishya ryatangiranye n'isezerano verset 1. ryo muri Maraki ibice 3 umurongo wa mbere. Voici, avuga ngo j'envoie mon dore messager, ndohereza intumwa yanjye moi, kugira ngo imbanzirize imbere. et que aussi le Nouveau Testament, kandi nanone kandi isezerano l'Église rishya, du Nouveau Testament, itorero ry'isezerano rishya se termine risozanya exactement de la même manière. risoza Voici, rwose je muri vous ubu buryo envoie le rivuga ngo prophète dore nzabohereza umuhanuzi Eliya mbere y'uko le jour grand umunsi et ukomeye redoutable kandi de uteye l'Éternel. ubwoba w'Uwiteka uza. Cette promesse aya en masezerano tant que dernière amasezerano avant nk'amasezerano ya nyuma abanziriza kuza ku munsi w'umwami, du salut, noneho ku iherezo ry'umunsi w'agakiza umwami wacu clairement souligné umwami wacu rwose yarongeye arabihamya 17. abihamya muri Matayo 17. en vérité. aravuga ati ni Élie ukuri vient ni ukuri premièrement, Eliya mbere na mbere et agomba kuza, il rétablira kandi azagarura ibintu byose mu ruhagararo rwabyo rw'umwimerere wo ku itangiriro. kandi ndabivuga rwose kuva ku itangiriro, cette observation kuva ku de la parole de itangiriro, Dieu. Il a muri plu uku au Seigneur kwitondera amagambo y'Imana d'appeler byanejeje Imana kugira ngo kubahamagara pour qu'il mwenda apporte le Aburahamu message kugira ngo azane ubutumwa, dernier kugira ngo bazane ubutumwa bw'igihe et cya nyuma, ensuite il dit ubutumwa bwa avec nyuma. noneho kandi insistance abivuga non pas bitsindagira, que je avuga bitsindagira, précéderai avuga ngo seconde ntabwo nge nzabanziriza kugaruka kwa kabiri kwa Kristo, le message ahubwo précédera ubutumwa nibwo buzabanziriza kuza kwa kabiri kwa Kristo. lui, we le plus grand homme de Dieu we de tous les temps, umuntu ukomeye w'Imana w'ibihe byose, accompli we yasohoje son mandat. we yasohoje umuhamagaro Dieu we, a confirmé, kandi Imana yarabihamirije, Imana yarabihamirije. et nous remercions le kandi Seigneur turashimira après le umwami départ yuko nyuma prophète, yo kujyanwa mu rugo k'umuhanuzi, précieux message ijambo ry'agaciro ryera, de toute la parole ijambo ry'agaciro ryera ryo mu ijambo ryose n'inama zose ait pu z'Imana être porté dans le monde byashoboye kujyanwa mu isi, entier. byashoboye kujyanwa Comme mu le isi Seigneur yose. lui-même l'a dit, kandi nk'uko umwami w'ubwe yabivuze, quand vous verrez yaravuze ngo nimubona s'accomplir nimubona ibisohora, a été promis, nimubona ibyasezeranijwe byose bisohora bijyanye n'iherezo ry'igihe, muzanamura imitwe yanyu, vous savez muzunamura que imitwe yanyu, votre rédemption, murarame mumenye yuko gucungurwa kwanyu kuri bugufi. aucun prophète, nta muhanuzi n'umwe, plus car aucun prophète n'a été promis. nta muhanuzi La n'umwe parole de Dieu wayegeje uzatarasezeranijwe, ariko none ijambo ry'Imana ryarasohoye ku banyamahanga, kandi turashimira Imana n'imitima yacu yose ku bw'ibyo.
kandi noneho dushobora gukomeza imbere cyane de la parole. mu bijyanye n'ijambo ryacu turi kuvuga. Aus 1. Turasoma De 1 Corinthiens chapitre turasoma 2, mu bakorino ba mbere Verset ibice 12. bibiri umurongo wa 12. or nous avons reçu non pas l'esprit du monde, Sondern den mais l'esprit der aus Gott ist, qui vient de Dieu, das zu ntabwo was uns afin de von Gott connaître ce qui nous a ariko été twebweho donné ntitwahawe de ku Dieu mwuka w'iyi si, par grâce. ahubwo twahawe umwuka uva ku Mana kugira ngo C'est de tumenye cela iby'Imana yaduhereye ukuntu. L'évangile, Ibi niko le message bimeze, du salut, ubutumwa bwiza, ubutumwa bw'agakiza, ijambo comme ntabwo rimeze nk'iry'abantu, inspiré par l'esprit, ahubwo rimeze nk'iryahumetswe n'umwuka w'Imana, puis mise par écrit, kandi noneho ryaje ryanditswe, noneho ryongera guhishurwa bundi bushya, noneho riratangwa. comme les hommes, Ntabwo ritangwa nk'uko abantu babitekereza, ahubwo rigatangwa nk'uko umwuka w'Imana yaritanze, par grâce. aritanze ku bw'ubuntu bwayo. Transmettons Aho la ngaho sainte niyo mpamvu natwe dutanga ijambo ryera ry'Imana riri mu mwimerere waryo. Bose turasoma dans Luc, turasoma muri chapitre Luka 10, Luka ibice 10, 27. verset 27. Luka ibice 10 umurongo wa 27, Verset 27. Luka ibice 10 umurongo wa Luc 10, 27. 27. Il répondit, Luka 10:27 aramusubiza ati, aimeras le Seigneur ton Dieu ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose, de tout ton cœur, pardon, de tout ton cœur, ensuite de toute ukundishe ton âme, Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose, ta n'ubugingo force, bwawe bwose, et n'imbaraga zawe zose, de ta pensée n'ubwenge bwawe bwose, Deinen Nächsten et ton prochain. kandi comme ukunde na toi-même. mugenzi wawe nk'uko wikunda. Nous disons Amen. Aha turavuga amena kuri ibi. Les 4 choses Ibintu bine, énumérées ibintu ici, bine hano biravuzwe ari byo tugomba nous devons kumenya. aimer Tugomba notre cœur, gukunda Imana yacu, tout notre cœur, tuyikundishije umutima wacu wose, notre âme, n'ubugingo bwacu bwose, toute notre. n'imbaraga zacu zose. Et ensuite, Kandi noneho nanone dusoza iki gice, tuyikundishe votre pensée. ubwenge bwacu bwose. Permettez-moi de dire cela avec munyemerere mvuga ibi ngibi, mbivugane guca bugufi, ariko mbivuganye umutima wanjye wose. Noneho mbaza ikibazo, en qui et par qui ni kurinde kandi ninde, conditions ninde ni s'accomplissent kurinde kandi ninde ibi bintu bisohoraho uko bimeze, noneho akavuga ngo nkunda dans Imana, leur pensée, ariko noneho mu bitekerezo ils byabo passent à côté de Dieu. baca ku ruhande Ils ne pensent iby'Imana, même pas nta à lui. nubwo banaca ku Mana rwose, nta nubwo batekereza ku kugaruka ku by'Imana yavuze mu ijambo ryayo. Kandi noneho byamarira iki kuvuga ngo ndakunda Imana, niba nshobora guca ku ruhande, nkaca ku ruhande nkatambuka ibyo itubwira mu ijambo ryayo. Bene data bashiki banjye bakundwa, disons-le tubivuge du fond bivuye ku ndima z'imitima yacu, tudaciye urubanza. le monde entier Isi yose pense isi yose ica ku ruhande Imana, à côté de Dieu. ica ku ruhande Et tous rw'Imana, les théologiens kandi enseignent abanyateolojiya bose bigisha ibihabanye n'iby'Imana, en passant à côté de Dieu. bigisha baca ku ruhande Tout passe iby'Imana, à côté de Dieu. bose à moins rwose baca ku ruhande iby'Imana, ariko noneho keretse Imana itugiriye ubuntu, nous ne revenions keretse à Imana lui itugiriye ubuntu, noneho tukagaruka kuri yo no ku ijambo ryayo. Bose baca ku ruhande iby'Imana, afin que Dieu nous fasse grâce. ariko ibyo bikorwa kugira ngo Imana itugirire ubuntu, dushobore kugaruka ku ijambo ryayo dufite kubaha
kandi tukaba twiteguye kwizera iby'Imana ivuga mu ijambo ryayo, kandi noneho tugashyira mu bikorwa ibyo yahamirije hano, ibyo yahamirije hano mu ijambo ryayo. Noneho turebe iki kintu cya nyuma n'umutima wacu wose, kandi noneho naho tugira icyo tubivugaho, ngo dukunde Imana, dukunde Imana n'ubwenge bwacu bwose, noneho tuyikundisha ubugingo bwacu bwose n'imbaraga zacu zose, ndetse tuyikundishe n'icyo turi cyo cyose, tuyikundishe n'ibyo dutunze byose, kandi rwose dukunde Imana. dans ses pensées, noneho muri connaître mu sa parole gitekerezo cyayo dushobora kumenya ijambo ryayo, kandi ibi ngibi tukamenya yuko byanditswe, ibitekerezo by'Imana byaranditswe, byanditswe mu ijambo ry'Imana, kandi rwose abizera gusa nk'uko ibyanditswe bivuga, abo nibo bubaha Imana kandi bagakunda Imana. Kandi ibyo ntibibe n'imitima yacu yose gusa, cyangwa ubugingo bwacu bwose gusa, cyangwa imbaraga zacu zose gusa, ahubwo guhera uyu munsi dukunda Imana, tuyikundishe n'ubwenge bwacu bwose, tuyikundishe n'imitima yacu yose. Bose ndabinginga. Noneho turasoma muri Matayo 24. Matayo 24, le verset 3 et 4. umurongo wa 3 n'uwa 4. Comme il s'était assis sur le mont des Oliviers, yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza aho biherereye, cette question, baza aho ari biherereye, baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari, kandi de ton retour, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka y'isi ni ikihe? Jésus leur répondit, Yesu arabasubiza ati, prenez garde que personne vous égare. hatagira umuntu ubayobya. Ces deux versets iyi mirongo ibiri sont également d'une importance nayo rwose ni iya ngombwa cyane. Tous ceux qui étaient en Israël le savent. Abari bari muri Isirayeli bose barabizi. Se trouve sur le mont ubwo des Oliviers. On regarde à travers Getsemani. ubwo iyo uri ku musozi wa Elayono ureba unyuriye ku musozi wa Getsemani, ukareba ukageza no ku musozi w'urusengero, kandi aho ngaho iyo uba witegereye Yerusalemu yose imbere yawe. Noneho abigishwa begereye umwami wacu, bicarana nawe, noneho baramubaza, ils ont demandé à Jésus, babaza Yesu, à qui poses-tu des questions aujourd'hui? noneho urabaza nde ikibazo uyu munsi? Marches-tu? Ese wowe uragendana nande? Wowe wicaranye nande iyo uvuga ibijyanye n'iherezo ry'ibihe? De maintenant, kuva ubu nonaha, asseyons-nous vraiment, tugerageze rwose kwigana Yesu, tugerageze noneho kumubaza, tumubaze ngo ibyo bizaba ryari, kandi noneho ibimenyetso byo kugaruka kwawe ni ibihe, kandi noneho n'ibimenyetso by'imperuka y'isi ni ibihe? pas un théologien, atari ukubaza umwigisha, atari ukubaza profeseri cyangwa undi wigisha Bibiliya, ntitugire uwo tubaza uwo ari we wese, ahubwo noneho tubaze Yesu ubwe, Yesu wenyine tuba ari we tubaza. Kandi dushobora kuvuga dutya tuti ngo binyuriye muri aya magambo yahaye abigishwa be kiriya gihe, yabahaye ibisubizo bitatu, kandi uyu munsi dufite ibisubizo bitatu. Dufite ibisubizo bitatu mu ijambo ry'Imana, muri Matayo 24, muri Mariko 13, no muri Luka 21.
question buri kibazo a reçu buri une kibazo cyahawe igisubizo et se trouve kandi dans les saintes. kandi biri mu byanditswe Nous byera en sommes kandi reconnaissants. rwose ibyo turabishimira Imana n'imitima yacu yose. Nous pourrions dushobora nous pencher noneho ubu dushobora kureba ku bijyanye n'ibimenyetso by'ibihe, dushobora no kurebera ku by'umwami yavuze pour Israël, à yavuze savoir muri icyo gihe abibwira Isiraheli, abivuga kuri Isiraheli aribyo tugomba kumenya, tukamenya yuko yavuze yuko Isiraheli izatatanywa kandi urusengero ruzasenywa. Dushobora no kureba kuri ibyo byose umwami yavuze, bya bindi byagombaga kubanziriza kuza kwa kabiri kwa Kristo. Turi kubaho mu gihe kubaho mu gihe turi kubaho muri icyo gihe kibanziriza kugaruka kwa Kristo, kandi turi kubona ibintu umwami yatubwiye bisohora imbere y'amaso yacu: intambara n'impuha zazo, inzara, ibyorezo n'ibindi bitandukanye. byose birahari. Umwami yari yarabivuze kera kose, kandi noneho umurimo wacu ni uwo kuba maso no gukangura ubwoko bw'Imana, tukabukangurira kwitondera ibyo umwami wacu yavuze. Kandi turashimira umwami yuko yahaye umugisha kandi akohereza mwene data Branham akamukoresha mu buryo bwihariye kugira ngo adukangure, tube maso kuri ibyo bintu. Kandi noneho ubu ntabwo twicaye ku birenge bya Pawulo cyangwa ibya mwene data Branham, ahubwo twicaye rwose ku birenge bya Yesu. Kandi nta nubwo dufite ubutumwa bwiza gusa, ntidusoma ubutumwa bwiza gusa, ahubwo dusoma buri byanditswe byose by'ubutumwa bwiza, tugasoma ibice byose kugera mu byahishuwe. Ce faisant, nous lisons et nous au pied de Jésus. Aho ngaho iyo tubisoma nibwo tuba twicaye ku birenge bya Yesu kandi tukumva ibyo atubwira. Kandi aho ngaho rwose aho ijambo rikomeza rifite agaciro, ijambo rivuga ngo noneho dukunda Imana n'umutima wacu wose, nibwo rigira agaciro. Kandi tukayikunda n'ubugingo bwacu bwose, tukayikunda n'ubwenge bwacu bwose. Ibyo ngibyo rwose bisaba ko tuba turi muri Bibiliya, ibitekerezo byacu byose bigomba kuba biri muri Bibiliya kugira ngo icyubahiro kibe icy'Imana yacu. Turasoma mu Bakorino ba mbere, Abakorino ba mbere ibice 15, Abakorino ba mbere ibice 15 umurongo wa 51 na 52. Voici, je vous dis un mystère. Dore mbamenera ibanga. Abakorino ba mbere ibice 15 umurongo wa 51. Dore mbamenera ibanga, ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa. Kandi mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya, ubwo impanda y'imperuka izavuga, impanda izavuga koko, noneho abapfuye bazurwe ubutazongera kubora, noneho natwe duhindurwe. Loué soit notre Seigneur. Umwami wacu ashimwe rwose. Qu'avons-nous lu dans Matthieu 24? Twasomye iki muri Matayo 24 umurongo wa 2? Prenez garde mwirinde, personne mwirinde vous égare. Mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Avec le thème kandi du retour, ibingibi atabayobya ku bijyanye no kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo. Mwirinde hatagira umuntu n'umwe ubayobya, kubera yuko bazavuga ngo Kristo ari hano kandi ngo Kristo ari hariya.
prophètes abahanuzi b'ibinyoma benshi de faux ndetse n'abakristo b'ibinyoma bazaboneka leurs enseignements. kandi bazazana inyigisho zabo. Un homme maintenant qui se fait passer pour nk'umuntu un prophète nk'umuntu depuis peu, umwe ne veut pas m'étendre umwe sur ce sujet. wigize umuhanuzi ntabwo icyo nshaka kubivugaho, ariko noneho Ce mwirinde que personne mwirinde ne vous égare mwirinde hatagira umuntu n'umwe ubayobya. ndashimira Imana de ce qu'il ndashimira Imana yuko est écrit que les élus ne yuko peuvent yanditse pas yuko intore séduits. intore zidashobora kuyobywa. intore Sont la propriété intore de Dieu. ni umutungo wera w'Imana, Dieu kandi bakunda Imana, kandi zigakunda Imana n'imitima yabo yose n'ubugingo bwayo bwose leur force, n'imbaraga zazo zose leur ndetse pensée. n'ubwenge bwabo bwose. De notre Seigneur kugaruka k'umwami wacu Yesu Dieu comme kuzaba il nous est décrit. kuzaba nk'uko twabyandikiwe tukabyandikirwa mu buryo bugaragara mu mirongo myinshi ya Bibiliya. niba hari umuntu ushobora kuvuga ngo Kristo ari hano cyangwa hariya, uwo ntimuzamwumve rwose kandi ntimumwakire rwose, ntimukakire abantu nk'abo. Remercions donc le Seigneur noneho dushimire umwami, qui reviendra dushimire umwami uzagaruka les siens, uzagaruka gushaka be. noneho abapfiriye muri Kristo bazazuka, premièrement, mbere na mbere bazabanza bazuke, qui kandi noneho natwe abazaba bakiri bazima tuzahindurwa, ce corps kubera ko iyi mibiri ibora revêtira. izambikwa kudapfa. C'est la sainte parole iryo ni ijambo ryera ry'Imana, que nous la croyons. kandi uko niko turyizera rwose. Lisons noneho dusome muri Petero wa mbere, Pierre chapitre 1, 1 Pierre Petero wa mbere igice cya mbere, 14, le verset 14. Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 14 na 16. als gehorsame Kinder 1 Pierre chapitre 1 verset 14. Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 14, nach den Lüsten mube nk'abana bumvira, mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera mukiri injiji, sondern wer Mais puisque celui Ahubwo. qui vous a appelé ahubwo nk'uko uwabahamagaye ari uwera, nk'uko uwabahamagaye ari uwera, aba ariko namwe mubabera mu ngeso zanyu zose, Brüder und Schwestern, mu ngeso zanyu zose. Amen. Amen. ein teures Wort. Frères et sœurs, c'est une parole bene data précieuse bashiki banjye, iri ni ijambo et ry'agaciro elle s'adresse à nous tous. kandi rirabwirwa twese. Maintenant, nous devons noneho oublier tugomba kwibagirwa ibitekerezo byacu bwite, et nous laisser noneho tukemera rwose, dans la parole tukinjizwa mu ijambo kandi tukinjizwa mu bushake Je ne bw'Imana. dis pas cela ntabwo mvuga ibi pour ntabwo mvuga me ibi mettre en avant d'une kugira ngo nishyire imbere mu buryo ubwo ari bwo bwose, mais ahubwo je viens d'un foyer de croyants, d'une famille croyante. kandi ndi mu muryango w'abizera, naturutse mu muryango w'abizera kandi nahaye ubugingo bwanjye umwami ubwo nari mfite imyaka 14, Que la consécration kandi nshobora kuvuga est restée yuko tout au uko long kwiyegurira Imana ma vie. byagumanye nanjye ubuzima bwanjye bwose, Je n'ai kandi dansé une seule danse, kandi ntabwo nigeze mbyina imbyino iyo ari yo yose, une seule cigarette. sinigeze nywa itabi iryo ari ryo Je ne ryose, suis même pas assis à la nta nubwo nigeze nicarana avec une bière. nicara ku meza hamwe n'abanywi ndetse n'abasekera, ahubwo neguriye imibereho yanjye umwami kubw'ubuntu bw'Imana. kandi ni nayo mpamvu nshobora kubabwira mwese nkavuga nti Film nta filime nigeze ndeba n'imwe mu buzima bwanjye,
ntabwo nigeze ninjira mu pas une seule. aho barebera amafilimi inshuro n'imwe. Imana y'ubwayo, Imana niyo yabigenje gutyo, niyo yayoboye ubugingo bwanjye gutyo, nta nshuro n'imwe byambayeho. Pas une seule fois non plus j'ai kandi un film. nta nshuro n'imwe rwose nigeze ndeba filime yaba ivugwa mu bumwe, nta filime n'imwe amaso yanjye yabonye. Relève kandi du rwose domaine sexuel. haba n'ibyo bijyanye n'amafilime y'urukozasoni, nta nshuro n'imwe nigeze ndeba filime nk'iyo, Relève du domaine sexuel. ya yindi izamura ibijyanye n'iby'urukozasoni. Comme vous le savez, kandi rwose neguriye ubugingo bwanjye Imana inshuro imwe bikageza iteka ryose. kandi nabwirije ijambo ry'Imana kuva ku myaka 17. noneho igihe kiraje kuri twe twese kugira ngo rwose twitandukanye n'isi, twitandukanye n'irari ry'iby'isi, twitandukanye n'ibyifuzo ndetse n'ibintu by'isi byose, noneho tukegurira ubuzima bwacu bwose Imana nk'uko ubwe yabivuze, akabivuga muri aya magambo yuko tugomba kuba bera nk'uko byanditswe ngo muzababera kuko ndi uwera. tukiyegurira umwami, tukababera ku mwami wacu, kandi mu buryo bwose tukiyegurira umwami mu mibereho yacu yose. ahangaha niho haza ijambo iryo rivuga ngo, aho noneho nibwo dusoza ijambo rivuga ngo dukunde Imana yacu n'ibitekerezo byacu byose, tugatekereza nk'uko itekereza, tukizera nk'uko yavuze mu ijambo ryayo. iki ni igihe Imana yaduhaye kugira ngo rwose twitandukanye, kugira ngo rwose duhamagarirwe kwiyegurira umwami mu buryo bwuzuye, kugira ngo rwose mu by'ukuri twishyire mu biganza byayo, kandi buri wese ku giti cye akabaho kwitegura kuzuye, yitegurira kugaruka kwa Yesu Kristo. bose ndabinginga, turasoma mu Befeso, Abefeso ibice 5, Abefeso ibice 5 umurongo wa 27, afin de présenter ainsi l'Église à lui-même, rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umuhanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge. Amen. Frères et sœurs, bene data bashiki que dites-vous de ces paroles? iri jambo murarivugaho iki? Nous sommes pourtant assis aujourd'hui au pied de Jésus. rwose uyu munsi twicaye ku birenge bya Yesu, nubwo tutari kumwe nawe kuri wa musozi wa Elayono, ariko yarasezeranije, asezeranya yuko aho 2 cyangwa 3 bateraniye mu izina rye, aravuga ngo nzaba ndi hagati yabo. C'est pourtant à nous qui s'adresse. kandi nitwe turi kubwirwa uyu munsi, Nous sommes assis twebwe à ses pieds. twicaye ku birenge bye, Nous avons kandi twasomye yuko viendra chercher une twasomye église yuko azaza gushaka itorero ritunganye ridafite ikizinga cyangwa umuhanyari cyangwa ikindi kintu cyose gisa qui gityo. sera parfaite. iryo torero rizaba ritunganye. ese ibyo mushobora kubyizera? genda byizera, kubera yuko Imana yabivuze gutyo, kandi ni nayo mpamvu buri gihe tugomba guhimbaza, tugahimbaza imbaraga z'amaraso y'umwana w'intama w'Imana, ayo amaraso y'isezerano rishya, yandi yatanze igitambo gitunganye, kandi yatanze imbabazi zuzuye,
atanga kubaturwa kuzuye, atanga gucungurwa kuzuye, atanga kungwa n'Imana mu buryo bwuzuye. D'enfants d'hommes, nous sommes devenus abana b'abantu, des enfants de abana b'abantu twahindutse abana b'Imana, Remercions le kandi Seigneur ibyo Dieu pour turabishimira umwami Imana ku bw'ibyo. Bose ndabinginze ibyo mubyizere kuva uyu munsi, yuko namwe buri wese ku giti cye azaba umugabane w'ibyo, ubwo umwami azaza gushaka itorero rye mugeni, ryarindi rizahagarara imbere rye ryera ridafite ikizinga n'umuhanyari n'ikindi gisa gityo cyose. tâche, sans ride, sans défaut. À ce sujet, tout est dit ici. Nous poursuivons notre lecture. Nous lisons dans Éphésiens
Mais c'est la femme ist dadurch qui, en se laissant séduire, ariko noneho umugore niwe wemeye kuyojwa ahinduka elle umunyabicumuro sera rwose. cependant sauvée en donnant la vie à des enfants, ibyo ngibyo pourvu vorausgesetzt, qu'elle persévère. icyakora nakomeza kwihangana azakirizwa mu ibyara, nakomeza mu rukundo, Sobriété. Amen. Amen. nakomeza kwihanganira mu rukundo ndetse no kuba maso. noneho ahangaha naho ntabwo ari ngombwa kugira ibindi byinshi tuvugaho. Recevez et bakundwa bene data acceptez bashiki banjye, comme ibyo mubyemere, mubyakire kandi mubyemere nk'uko frères byanditswe. bien-aimés, Bakundwa. vous aussi acceptez bakundwa et bene vivez data bakundwa, toutes les namwe paroles rwose adressées mwemere kandi mwakire amagambo yose yanditswe ce qui abwirwa s'est abagabo. passé dans le kandi jardin. ibyo ngibyo tuzi Nous byabaye mu savons busitani bwa edeni, tous qu'Adam kandi twese tuzi a été yuko adamu formé en premier, adamu nous yaremwe savons bwa mbere, qu'Ève kandi a twese été tuzi yuko ensuite eva retirée d'Adam noneho et lui a yakuwe muri été adamu, geführt wurde. kandi reconduit. Il a kandi été rendu mais kandi ensuite niko est venu le moment byagenze. noneho que Frère haza Branham a igihe mentionné haza igihe des dizaines icyo mwene data buranamu asubiramo inshuro qu'il a mentionné zigera avec mu une icumi, grande douleur. kandi yabivuze afite umubabaro. au moment où Satan, mu gihe satani, serpent ancien, ya nzoka ya kera, Eva unter a seine pris Ève ubwo sous son yafataga influence eva ikamushyira munsi yo pour remettre gusigwa en kwayo, question noneho Dieu avait igatuma dit à Adam. ashyira ikibazo ku by'Imana yabwiye adamu. soll Dieu Imana aurait-il vraiment ngo ese koko dit, Imana yaravuze? und damit et c'est ainsi aho que niho cela s'est produit. uko niko byagenze. La chute de l'homme, noneho kugwa k'umuntu la conséquence, kwahise kubaho, c'est qu'une kandi seule noneho ingaruka zabayeho nuko écouté ce que nuko l'ennemi umugore umwe dit. yumvise iby'umwanzi yavuze. L'accent mis noneho hano dans le gutsindagira Nouveau Testament bishyizweho hano mu sur isezerano le rishya fait que le Seigneur Dieu bijyanye nuko accorder la grâce Imana, à umwami Imana ashaka toutes kugira les femmes ubuntu abagore bose, de prendre conscience ashaka kugira ubuntu abagore bose, qu'elles doivent écouter bakamenya yuko que Dieu a dit icyo bagomba dans kumva, sa bagomba parole. kumva iby'Imana Parce yavuze que mu dit, ijambo ryayo, l'esprit de ce temps, atari ukumva ibyo umwuka w'ibihe uzana uvuga, ahubwo bagomba kumva ibyo umwuka wera avuga. a été la chose kugwa la plus k'umuntu terrible. kwabaye ikintu gikomeye cyane, L'histoire kwabaye oui, ikintu de- cyo gikomeye cyane giteye ubwoba mu mateka yose de l'éternité. Et y'agakiza, c'est pour kandi kuva cela mu que iteka ryose. c'était si, es gab doch parce que c'était si terrible. C'est pour ça icyo que kintu c'était- rwose il n'y kirakomeye avait pas kuko de mort, cyari il n'y giteye avait pas de ubwoba, douleur, il n'y avait nta rien. rupfu rwabagaho, nta Ce qui mubaro s'est wabagaho, abattu nta kintu na kimwe sur cyabagaho l'humanité depuis gishobora guhungabanya umuntu. chute. ariko noneho ikiremwa muntu cyaraguye, Mais en Christ, ariko noneho muri qui Kristo, est arrivé muri Kristo à la chute, ibyaje binyuriye mu kugwa a été de nouveau bien fait. byazanywe no kugwa, byongeye gusubizwa mu murongo, bisubizwa mu murongo ku bemera bose iby'Imana La yaduhaye, rédemption ari byo tugomba kumenya ko ari ugucungurwa kuzuye, de sorte la duhabwa libération de ce kubaturwa kuzuye, d'enfants tukabaturwa mu buryo bwose bw'umwana w'umuntu, tugahinduka abana b'Imana nk'uko umwami w'ubwe yashoboye kubivuga, de ce akavuga monde, ngo mwe ntimuri ab'iyi comme si moi je ne suis pas nk'uko nanjye de ce nk'uko monde nanjye ntari uw'isi. en tant que croyant, noneho en nk'abizera, tant que croyant nk'abizera ba Bibiliya, prédestiné twebwe turi abatoranijwe kera kose, de Dieu, en tant que n'abana b'Imana n'abahungu n'abakobwa b'Imana, ibyo twabiteganirijwe mbere y'uko isi ishyirwaho urufatiro, kandi twari twarateganirijwe kwemera iby'Imana yakoze binyuriye mu gucungura, kandi ibyo ngibyo tukabibaho
tukabyibibamo kandi tukabishyira mu bikorwa, même tous les frères kandi ndetse avec no le kuri Christ, bashiki bacu na bene data bose bapfiriye muri Kristo, abo ngabo bashobora nabo kubihamya. Noneho umugabo n'umugore bakavuga ngo noneho ntabwo ari njye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri jye, kugira ngo amagambo yose y'ibyanditswe aveho, buri wese ayashyire mu bikorwa kugeza no mu bitekerezo byacu. Ibitekerezo nicyo kintu cya mbere turi kuvuga muri aya materaniro. Twebwe tugomba gukunda Imana n'umutima wacu wose, n'ubugingo bwacu bwose, n'imbaraga zacu zose, ndetse n'ubwenge bwacu bwose. Chers frères, bene data bakundwa, mukunda Imana, mukunda Imana n'ibitekerezo byanyu byose n'imbaraga zanyu zose. Bakundwa bashiki banjye, namwe mubikore gutyo, mukunda Imana n'umutima wanyu wose, n'ubugingo bwanyu bwose, ndetse n'imbaraga zawe zose, kandi ibyo ngibyo ubikore n'ubwenge bwawe bwose. Bagabo bagore, mwibagirwe ibitekerezo byanyu bwite, mwibagirwe guca imanza byanyu, ahubwo mwebwe mutekereze bijyanye n'ibitekerezo by'Imana nk'uko twabyandikiwe mu ijambo ry'Imana. Kandi mènerez une vie agréable au kandi Seigneur. noneho muzabaho imibereho inejeje umwami, ndetse n'abashyingiranywe n'ingo zizahabwa umugisha mu gihe zizabaho muri ubwo buryo. Noneho turasoma mu Baheburayo ibice 13 umurongo wa 4. Que le mariage soit tenu en honneur par tous. Kurongorana kubawe na bose, kandi kuryamana kw'abarongoranye kwe kugira ikikwanduza, kuko abahehesi n'abasambanyi Dieu les jugera. Imana izabaciraho iteka. Puis cette parole aussi Iri jambo naryo toucher le cœur. rikore ku mitima ya buri wese. Pardonnez-moi si j'utilise une expression Mumbabarire hano qui n'a pas sa place ici. hano nshobora gukoresha amagambo adafite umwanya wayo hano, Mais les saintes écritures le ariko disent ibyanditswe byera birabivuga que hano. l'homme Bivuga yuko umuntu, accomplisse son devoir umugabo conjugal asoze inshingano ze za kigabo ku mugore we, kandi n'umugore nawe azisohoze. Musomera Abakorinto ba mbere igice cya 7 n'indi mirongo yose ya Bibiliya, ngo noneho umugabo asohoze igikorwa cye cya kigabo ku mugore, n'umugore nawe bibe bityo, za nshingano za bugore za kigabo. Ariko noneho kuryamana ko barongoranye ntabwo ari ubusambanyi, ahubwo kurongorana kw'abashaka, kuryamana ko barongoranye kwe kugira ikikwanduza, ko kugira ikikwanduza. Kandi noneho umugabo asohoza inshingano ze za kigabo ku mugore, kandi azisohoze no ku muryango we, n'umugore nawe azisohoze ku mugabo we, kugira ngo babeho mu bwuzuzanye rwose. Kandi noneho ibitekerezo byacu bibitekerezo gutyo nk'uko ibitekerezo by'Imana byabitekereje, bikabitekereza ku bwacu. Noneho nibwo tuzaba dukunda Imana, Imana tuyikundisha umutima wacu n'ubugingo bwacu bwose. Kandi noneho abantu, kandi noneho dushobora kubona ibikorwa hano hanze n'ibikorwa mu buryo bijyanye n'ubusambanyi, abagabo bakaryamana n'abagabo, abagore bakaryamana n'abagore. Ariko none Imana rwose tuzigame, Imana ituzigame. Ndifuza yuko nta mwene data n'umwe wagira umutima nk'uwo, nta mwene data n'umwe wagira umutima nk'uwo ngo azamurwe ajye mu kuzamurwa. Ibyo rwose ni urukozasoni kandi ni ugutuka Imana. Kandi noneho n'ibyanditswe birabivuga, biravuga ngo umugabo azava mu rugo rwa se na nyina kandi ahubane n'umugore we, azakunda umugore we kandi azamugaburira. Nta mugabo n'umwe washobora kuguma mu rugo rw'ababyeyi, ahubwo buri gihe agomba kuva mu rugo rw'ababyeyi akava kwa se na nyina,
noneho agashinga umuryango we bwite kandi noneho akashobora guhaza ibyo urugo rwe rwifuza. Ibyo ni inshingano z'umugabo we. Buri mugabo wese agomba gutekereza nk'uko Imana yabitekereje mu ijambo ryayo. Aho ngaho nibwo urugo ruzagenda neza, kandi agomba kubyitondera bijyanye n'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Noneho umugabo ntaba akiri kwa se cyangwa kwa nyina, ahubwo umugabo aba ari umugore we n'umuryango we yubatse, kandi agomba gusubiza ku byifuzo by'umuryango we. Kandi Imana itugirira ubuntu rwose, Imana itugirira ubuntu kugira ngo bene data na bashiki bacu bose mu ngo zose, mu gushyingiranwa kose, mu miryango yose, gahunda y'Imana igarurwe, gahunda y'Imana igarurwe, kugira ngo tutagira ikintu na kimwe dushobora gukora kijyanye no gucirwaho iteka, ahubwo ibyo dukora byose bishobore kuba bitunganye imbere y'Imana. Kandi noneho aho ngaho dushobore kugira imibereho inezeza Imana. Ndabinginze rwose, turasoma umurongo wa nyuma wa Bibiliya mu Baroma ibice 15. Abaroma ibice 15 umurongo wa 16. Romains 15 verset 16. Je dois en effet être un ministre de Jésus-Christ pour les païens, et comme tel accomplir le service de la sacrification. Yuko nkwiriye kuba umukozi wa Yesu Kristo mu banyamahanga, wo kubagaburira ubutumwa bwiza bw'Imana nk'umutambyi, kugira ngo abanyamahanga babone uko baba igitabo gishimwa cyejejwe n'Umwuka Wera. Amen. Amen. Vous savez bien ce qui a été dit dans l'appel de Paul. Ibyavuzwe mu muhamagaro wa Pawulo. Je t'enverrai ngo nzakohereza kure ku banyamahanga. Si vous allez au chapitre 13 noneho iyo ukomeje ku gice cya 13 mu byakozwe n'intumwa, byanditswe rwose mu buryo bugaragara yuko Pawulo yavuze, yuko Pawulo yabwiye Abayuda, arababwira ngo kuko mutabyemeye, ngo kuko mutabyemeye noneho duhindukiriye abanyamahanga, kuko niko byanditswe ngo naguhinduye umucyo w'abanyamahanga. Ariko Pawulo ntiyashakaga yuko abantu bahinduka bizera gusa, ahubwo yashakaga yuko yashakaga yuko abizeye bose bashyirwa imbere y'Umwami. Abizera bose babagomba kuba biteguriye kugaruka k'Umwami Yesu Kristo, atari ukuba warizeye gusa, ahubwo ugashyirwa imbere y'Umwami w'Imana, imbere y'Umwami, kugira ngo umurimo wawe utaba warakoreye ubusa, ariko noneho tubivuge ukaba unezeza Imana, ugahinduka unezezwa Imana. Ibyo ngibyo kwari ukugira ngo ahindura amahanga y'abapagani akayahindura ayera imbere y'Umwami. Kandi bene data bashiki banjye, ese Umwami ntiyavuze muri Matayo 24 akavuga ko ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buzabwirizwa amahanga yose? Mwene data Branamu ese ntiyavuze akavuga ngo ubutumwa bwa nyuma buzakwirakwizwa ku isi yose? Nous ne pensons pas seulement au 11 twebwe ntabwo dutekereza gusa ku itariki 11 z'ukwa gatandatu mu 1933, ahubwo ntekereza no ku itariki 11 z'ukwa gatandatu mu 1958, ubwo umuntu w'Imana yambwiriye hari Dallas, Texas, akambwira ngo mwene data Frank ugomba gusubira mu Budage ukagenda ujyanye ubu butumwa.
kandi à son immense iyo ntekereje ku mvugo yavuze izurike hariya mu kwa gatandatu mu 1955 alors qu'il disait ubwo yavugaga akavuga ngo ndabona ikizu cy'ikidage kiri kiguruka kigenda hejuru ya Afurika kikagenda noneho no ku isi yose kugira ngo kijyane ubutumwa bwa nyuma kandi bose bazi yuko buri wese azi yuko impera z'isi zose zagezweho n'ubutumwa kandi by'umwihariko nashoboye kubwiriza mu 1,000 mu bihugu 165 ariko noneho ubutumwa bw'iherezo ubutumwa bwa nyuma bwashoboye kwinjira bugera muri buri gihugu cyose cyo ku isi kandi ibyanditswe byasohoye imbere y'amaso yacu. Ni nayo mpamvu dushimira umwami kandi turavuga nk'uko byanditswe ngo umwami ntabwo atinda gusohoza isezerano ryo kugaruka kwe, ahubwo ategereje yihanganye kugira ngo n'uwa nyuma ashobore kwinjira. turashimira umwami Imana yuko mu bwoko bwose no mu ndimi zose n'amahanga yose ubwoko bw'Imana, abana b'imfura, abahungu bose n'abakobwa bose b'Imana, abafite umugabane mu itorero umugeni bose barahamagawe kandi bahamagarirwa gusohoka, kandi noneho bose bicaye ku birenge bya Yesu, ntabwo ari ku birenge by'umuntu. ariko noneho hari abavuga ngo ubu noneho ndi umuhanuzi, abo ni ababeshyi si abahanuzi. ariko noneho nimugire umuntu n'umwe mwumva, kandi nimugire ikintu na kimwe mwumva, kubera yuko abahanuzi wa mbere yaraje kandi yasoje ubutumwa bwe, noneho ajyanwa mu bwiza. noneho ubutumwa bwagombaga kubanziriza kuza kwa kabiri kwa Kristo. uyu munsi ubu noneho bwaratwawe, butwarwa nk'ububanziriza kuza kwe. ariko noneho mwese murabizi, nubwo ubu nari nyishobora gukora ingendo, ariko ku itariki 10 z'ukwa gatandatu murabizi, aho ngaho rwose ndashaka gusuhuza abantu bose mu Busuwisi no muri Autriche n'ibihugu bituranye no mu isi yose. ariko noneho igihe cyo kugenda rwose kimeze nk'icyarangiye, umurimo wanjye warasohojwe. noneho ibibwirizwa bya kera bya Mwindata Buranamu zo mu myaka ya za 60 ndetse n'ibyacu byo mu myaka ya za 80, ubu ngubu bigenda bitangwa inshuro 3 mu cyumweru, bigatangwa mu isi yose, kandi abantu bose bashobora kumva, bakumva iby'umwuka afite kubwira itorero. kandi ab'Imana bose bemera gukosorwa, kandi noneho bakavuga bati mwami mukundwa, nanjye ndashaka yuko unyishimira nanjye, kugira ngo mbuke unezeza. buri mushiki wacu wese ashobore kuvuga ati mukundwa mugabo wanjye, ndashaka kubana nawe bijyanye n'uko ijambo ry'Imana rivuga. kandi na buri mugabo wese nawe bigende bityo, nawe ashobore kuvuga ati mukundwa mugore wanjye, ndashaka kugukunda n'umutima wanjye wose, nuko Kristo yakunze itorero, umugaburire umwiteho. kandi abo bombi babiri bashobore guhura, ibyo bihuzwa n'ijambo ry'Imana biri mu kanwa, ibyo ngibyo mu
kanwa kabo havemo amagambo y'Imana, ntihabe hakiriho gushinjanya ndetse no guhamanya ibindi, ahubwo bose bahuza ibiganza, kubera yuko umuryango ni kimwe mu bigize itorero. Ntidushobora gutandukanya umuryango n'itorero. Umuryango ni kimwe mu bigize itorero, kandi Imana itugirira ubuntu kugira ngo hariya mu miryango, haba no mu rubyiruko n'abakuru, kandi na bene data bose n'abashiki bacu bose muri twese, buri jambo ry'Imana ryose iryo twabwiwe ritureba rishobore gusohora, gisohore ku bagabo, ku bagore, ku bana, noneho twese duhinduka umutungo rwose ukwiriye unezeza umwami wacu, kubera yuko tuzi yuko kuzamurwa bishobora kuba isaha iyo ari yo yose. Byose byarasohoye kugeza uyu munsi rwose turashimira umwami, kubera yuko umunsi ku munsi dushobora kubaho, dushobora gushimira Imana. Nanone kandi buri wese, haba i Burayi, haba muri Aziya yose, haba muri Afurika yose, haba ku migabane yose, buri wese ahabwa umugisha, ahabwa umugisha binyuriye mu migisha y'Imana ishobora byose. Ariko noneho ibyo twabonye bine rwose bigaragare mu mibereho yacu kubw'ubuntu bw'Imana. Dushimira umwami kubw'isezerano twizeye yuko azagaruka kutureba kugira ngo atujyane hamwe nawe mu rugo. Kandi turashimira umwami yuko ibyanditswe bitangwa kandi umugeni we arateguwe. Dushimira umwami yuko byanditswe ngo abayiteguye binjira mu bukwe bw'umwana w'intama. Kandi ndashaka yuko mwese muzajya muri ubwo bukwe, muhabwe umugisha y'Imana ishobora byose, mu izina ryera rya Yesu, amen. Turahaguruka noneho kugira ngo dusenge. Mwene Data Boge arashimira. Data wo mu ijuru, turagushimira kubw'ijambo ryawe ry'agaciro iryo twumvise muri iki gitondo. Ijambo ryawe ni umwuka kandi ni ubugingo. Ijambo ryawe rifite imbaraga. Ijambo ryawe risohoza icyo ryatumwe gukora ku baryizera, kandi abo bakaryakira. Turagushimira yuko watugiriye ubuntu bwo kuvuga muri iki gitondo, kandi watugiriye ubuntu bwo kumva. Umugisha abumvise bose muri iki gitondo, babandi bumvise ijambo ryawe, bene data bashiki bacu bose mu isi yose. Turagushimira kubw'ubutumwa bwa nyuma. Mwami, twizeye ibyo ibyanditswe bivuga, kandi Mwami ndagushimira mu izina ryera rya Yesu Kristo, amen. wogejwe mu maraso y'umwana w'intama. Wogejwe mu maraso y'umwana w'intama. Amaraso ya Yesu
niyo yoza atyo abanduye imitima yabo. Nuko nimukererwe ahubwo mutebuke mweze imitima yanyu neza. Ese wogejwe na Yesu? Ese watunganijwe n'amaraso? Ese watunganijwe n'amaraso? Ese wuhagijwe amaraso? Ese mbese imyambaro yawe irera? Umukiza ubwo azagaruka afite icyubahiro cy'ubwiza bwe, abatari bezwa, ese abatari bezwa bazinjira mu birori by'ubukwe bate? Wogejwe? Ese wogejwe na Yesu? Wogejwe, watunganijwe n'amaraso ye? Ese yakuhagije amaraso? Mbese imyambaro yawe irera? Bazatinya guhinguka imbere ye, kandi bazahinduka ubwoba busa. Nuko noneho iyambura imyambaro yawe mibi Yesu akwambikiye y'ubukwe. Ese wogejwe na Yesu? Watunganijwe n'amaraso ye? Hari ubwo yakuhagije amaraso? Ese mbese imyambaro yawe irera? Ese imyambaro yawe irera? Wogejwe, watunganijwe n'amaraso ya Yesu? Hari ubwo yakuhagije amaraso ye? Ese imyambaro yawe irera?